cyambika tujye numva tugiye gusangira mu gitabo cyambika ibice birindwi n'umurongo wa karindwi n'umunani Mika ibice birindwi umurongo wa karindwi n'umurongo w'umunani byanditse gutya ngo ariko njeweho nzahoza amaso ku Uwiteka yego nzategereza Imana impe agakiza Imana yanje izanyumvira umunani wa mwanzi wanje we kunyishima hejuru n'ingwa nzabyuka ministara mu mwijima Uwiteka azambera umuco amen amen aya niyo magambo numva Imana yashyize ku mutima ngo dusangire n'ubwoko bwayo guhanga Imana amaso amen guhanga Imana amaso muri iyi si dutuyemo hari ibintu byinshi duhanga amaso umwana mutoya ikintu cya mbere azahanga amaso ni ababyeyi biwe abazi yuko ababyeyi biwe bashoboye ibintu byose yego nugira ngo uramukoraho arakubwira ati ndabwira papa ndabwira mama bazi ngo papa na mama bashoboye ibintu byose yego nigeze numva inkuru z'umwana umwe yari mu ndege kandi papa wiwe akaba ari we wari pilote ariko uwo mwana nyine akicara n'abandi bapasaje noneho bagera mu kirere ngo bahura n'umuyaga mwinshi cyane n'ibicu indege irahungabana cyane noneho abantu bagira ubwoba umwana yari umwana ubona abantu bahungabanye ngo baza mama wiwe ateze ko mbaye mbona ibintu byahindutse ko mbaye mbona abantu bakutse umutima niki cyabaye mama aramubwiye mama we aramubwira ati ibya Kriste turi mu ikirere cyabaye nabi cyane ngo abwira mama we ati mama ntiwababwiye genda ubabwire ko papa ari uri kuri vola mugani wanjye niwe uhawe itwara indege ati papa niwe uhawe itwara ntibagire ubwoba yarazi yuko uko byomera kose igihe papa wiwe ari kuri vola ariko ayoboye indege nta kibazo kiri bubi abana rero amaso yabo bakayahanga ababyeyi yego ariko biza bigera ahantu niyo abana baduhanze amaso nk'ababyeyi hari bimwe tudashoboye kubakorera yego tugiraho icyo tumaze uko ni ukuri tugiraho duhera tukagira naho turangiriza hakaba n'ibindi bitunanira completely bikatunanira yego ndetse abana bakadusuzumamo kutabyitaho ntibamenye ko natwe tugira amalimite cyo kimwe n'abandi bose hari abantu baza bahanga amaso amafaranga ewa mbere y'urufaranga ashobora kugurisha n'umwana wiwe hari abantu abigishwa nimba nabita barumuna ba Yuda iyo abonye urufaranga ni ikindi ntukamubazi ikintu cyose ni anterme y'urufaranga yego ariko iyo umuntu yamaze kugupfa wa muntu wizeraga amafaranga akayakorera akayahanga amaso akamubera ikigirwamana iyo ya amafaranga ntayo baza bamuzikana ntayo bamuhambana ya amafaranga yose arasigara yewe nayo yapfanye nienda mu mufuku ntazayajyana bazayakura bayasigara yego bivuga ngo amafaranga nayo abiri agira icyo atumariye c'est vrai aradufasha cyane muri byinshi ariko haraho atagira uwarwaye amafaranga ntiyo gukiza
urupfu iyo rwaje amafaranga ndo turuheza duheza urupfu amafaranga ngo rukubabarire no burakujana pe importe uko muri konti yawe hameze nimba ari miliyoni nimba ari ibihumbi nimba no no urakujana yeso amafaranga hari abantu bahanga za diplome zabo amaso diplome ewana nayikoreye mfite licence mfite masters mfite PhD mfite mfite diplome akumva nyine atagikoza amaguru hasi aiwe diplome baza bayisanyura neza neza iyo umuntu yapfuye bazama bagenda kwayipa kayibika tachizuru himara pe pe bos tiyo na kuvura nibindi imirimo dukora tukayihanga amaso hari abantu bare umurimo wabo ukabatesha n'imiryango yabo agakora amanywa nijoro muri ibihugu twajemo ho nibitangaza abatarabigeramo ni mugere no muzabibona imirimo yabaye bigirwa mana yego ugasanga umuntu umwe afite utuzi tubiri dutatu tune ntakigira n'umwanya wo kuruhuka ariko ako kazi nako gafite aho kagarukira yego gafite aho kagarukira cyane hari ahantu hamwe gusa umuntu ashobora guhanga amaso ntikagire limite ni harya tuvuze guhanga imana amaso yamena uyu mugabo Mika Mika bisobanurwa ngo ninde umeze kuwiteka niyo siguro izina rya Mika ninde umeze kuwiteka Mika yabaye yahamagawe mu gihe kigoye mu gihe ubwoko bwabo bari barataye Imana yego abami babo ngo bazaga batoteza abakene rubanda rugufi ngo bakabatoteza bakabanyaga bakabakandagana justice muri icyo gihe irashyira pe umukire akaba ari utsinda buri gihe niyo adafite rezo umukene niyo yaba afite impamvu niyo yaba afite sheriya agatsindwa kuko ari umukene abategetsi barya ibiturire mu buryo butabaho udafite amafaranga yo guturira ibyaba bikaba birarangiye imfubyi n'abapfakazi ngo barakandaganwa bahindurwa ubusa abacuruzi b'icyo gihe cya Mika ngo bari bazaga bagenda ibi bipimo byo gupimiraho imizani sinzi uko mubyita mu kinyarwanda cyiza amabalanse imizani ya imizani ngo bakagenda bakayitrike bakayibeshera bakayibeshesha ukagura ibiro icumi ugatanga amafaranga y'ibiro icumi kumbe bakugura ibiro bitanu imizani ngo barayihindura kugira ngo babone uko biba abandi abaza kubagurira yego bagwiza amafaranga yo kunyaga abarengana y'ubwibyi abahanuzi b'icyo gihe ngo iyo wabazaniraga amafaranga bakaguhanurira ko ari amahoro bakaguhanurira ko ubonye umugisha bakakubwira yuko ibyawe byose bigiye gutungana waba udafite amafaranga bakaguhanurira ko ubonye ishyano icyago kikubayeho tout simplement kubera ko utatanze amafaranga bivuga ngo igihugu cyari cyarapfuye muri domaine zose muri domaine y'ubuyobozi muri domaine y'ubucuruzi muri domaine y'ibyo idini wari umwanda gusa
Ico gihe nico gihe Imana yahamagaye Mika. Imana ihamagara Mika. Ngo yamuhamagaye akiri umusore mutoya. Kandi gitangaje ngo yagenda ija kumukura mu giturage. Ija kumukura muri village. Ngo iramubwira Mika we ibintu bimeze nabi. Dore uko bimeze, dore abayobozi uko bameze, dore injustice iri mu gihugu, dore ruswa iri mu gihugu, dore gukunda amafaranga, dore abahanuzi bitirira izina ryanjye ntarabatumye, dore. None wewe ugende uze kubahonya, uze kuba guhonya ni gute mu Kinyarwanda mana yanjye. Ugenduje kuba barukogira inama niba nayo kugira inama ya kubaburira urakoze ugende uze kubaburira nimba badahinduye iriya mibereho yabo isano ribaguyeho ugende ubwire abahanuzi babo ngo sinje wabatumye ubwire abategetsi ngo nimba bakomeje kurenganya inzira karengane aba mahwa make batakivuga batakigira uruvugiro bagiye kubona ishano urumva iyo message ntabwo yari populaire ntabwo yari message ryoshe hariho message nishi iyo abantu bazivuga iyo abahanuzi bahanura ukumva nyine ziraryoshe bakabakubitira amashyi kukubwira abantu uya ugiye kubona ubungubu ziba murabizi uko bimeze ugiye kubona visa ugiye kubona imodoka ugiye kubona inzu ugiye kugura indege ugiye abantu bakumva biraryoshe bagakoma amashyi ati Imana ishimwe biraryoshe rwose ariko kuzana mesaje yo gucyaha kuzana mesaje yo gutesha kuzana mesaje bene iyo rimwe na rimwe abantu ntibayemera mikaraza ngo atangire guhanura ngo abantu baramubwira ngo ubwo buhanuzi bwiwe yabazaniye ntabwo ari ubwabo ngo nabusubizeyo nagenda ashaka ahandi aza kubuvugira ntibamushaka toka kure we bahagaha genda tayeri kandi ko mu giturage muzi ukuntu abantu bo mu mujyi baza basuzugura abanyagiturage agahungu k'agasore k'akanyagiturage niko kaje ayo magambo bahanga genda yuje nico gihe Mika yavuze aya magambo aravuga ngo ariko njeweho haleluya ariko njeweho niyo abandi bahisemo inzira mbi niyo abandi bahisemo uruswa niyo abandi babeshyera Imana icyo itavuze niyo abandi batrike amabalanse ibipimo iminzani ikabesha kugira ngo barye amafaranga njeweho amena zahanga amaso ku Uwiteka haleluya bivuga ngo iyo umuntu avuze ngo njeweho ubaye exception ubaye udasa n'abandi yego babirimo nabibonye ndabizi ko ndabibona Imana yabibwiye nabyubonye n'amaso ariko njeweho amaso yanjye sinzayahanga amafaranga sinzayahanga isi oya nzayahanga Uwiteka haleluya nibantuka nibantera amabuye icyo nzakora ni kimwe amaso yanjye haleluya nzayahanga Uwiteka nzayahanga Uwiteka ngo nzategereza Imana imbe agakiza Imana yanjye izanyumvira amena Imana yanjye izanyumvira reka nkubwire mwene data njeweho iyo umuntu avuze ngo njeweho uba ugiye gutandukana n'abandi bose wari wavuze uba ugiye kwerekana ko wowe uri ukoze ubudasa
ubudasa abantu benshi dutinya minority iyo abantu muzabona ukunda amatora korwa bakavuga ngo bamwe bakavuga ngo ndiyo abandi ngo apana bamara bakavuga ngo ni hehe habaye majority ahagiye majority rero niyo dukurikira twese amen ariko reka kugubira abakristo kitwahamagariwe kuja hari majority twahamagariwe kuja hari ukuri aharu ukuri iyo aba majority ta mieux iyo aba minority tuhagume naho niho hacu twahamagariwe kuba batwebweho waruzi ko umuntu umwe hamwe n'Imana mushobora kuba majority umuntu umwe uri mu ruhande rw'Imana haleluya umwe haleluya hamwe n'Imana ugahanga amaso yawe Imana peimporte uko bakwita peimporte amazina bakwita nimba uri kumwe na Jehova uri majorite mwene data uri majorite iyo wahanze Imana amaso guhanga Imana amaso bigira inyungu rwose bigira akamaro guhanga Imana amaso umuririmbyi umwe yaravuze ngo uzihanga amaso mureke tuyihanga amaso bana b'Imana Imana tuyihanga amaso hariho ibintu byinshi biza bituma tudahanga Imana amaso hariho ibintu byinshi biza bituma tudahanga Imana amaso icya mbere ni ibigezweho muri inosiyano umuntu akavuga ngo hano niko biza bigenda hano niko bazabakora turi mu kujya guhonya abantu hano muri kino gihugu abantu baheba badivorce bahaye batanda gutandukana mu ngo ibintu bimeze nabi cyane muri bino bihugu waje kumubwira akakubwira ngo muze uri mu biki hari umwe nigeze narabwira ngo naramubabwiye nigeze kujya kumuhonya ndamubwira wa mugabo we uri mu biki yari umupasiteri yirukana umugore atangira gushaka uwundi ndamuhamagara ndamubwira uri mu biki wa mugabo mukozi w'Imana uri mu biki ati biki dore ibyo numvise dore ati ikibazo kiri hehe ikibazo ndamubwira ati ikibazo kiri muri bibiliya ati bibiliya yiye ndetse habazingaye arambwira ngo muze birya bintu biri mu bijombo no mu minembwe nibwiye kuzanaho muri amerika turi muri amerika ngo hari abazungu bemeye kunshingira bamara no kunshingira bagahita basengera no ku pasiteri nzakomeza uko byaba bisanzwe ngo niko biza bigenda icyo kintu kise besi kugenda nk'uko abandi bazabagenda mbese nicyo bibiliya itubwira kwishushanya n'ab'iki gihe bigatuma tudahanga Imana amaso tugakora ibintu ngo niyo abantu badukomera amashyi tugakora ibintu ngo niyo abantu batwemera natwe badukunde oyaye mureke dukore ibintu uko Imana ibidusabye gukora nibashake batwange nibashaka batugaye badutuke ariko abana be abantu nibagutuka mu ijuru bakwemeye ikibazo kiri hehe hanga Imana amaso aravuga ngo nyuma yo guhanga Imana amaso ikindi kintu nzakora nzategereza verbe gutegereza ni verbe izitugora gukonjiga cyane tuza dushaka ngo ibintu bibe uko tubishaka gukozaho gushusha tukagira ngo Imana ikore ikurikize uko igihe cyacu kimeze uko twumva ibihe ariko Imana izikora ku mwanya wayo ntizikora ku mwanya wacu amen itakoze ku mwanya wacu rero tukumva yuko satani akatubwira ngo Imana yaradutaye Imana yarabataye yarabahebye ntacyo muri cyo no
dufite imana ikorera kugihe ntizikererwa kandi ntiziza kare iziza ku mwanya wayo ikibazo nyine no ku mwanya wacu no w'imana bitandukanye mureke tugendere ku mwanya w'imana bwoko bw'imana aravuga ngo nzategereza uwiteka amena nzategereza uwiteka gutegereza ni ikintu kitugora cyane yego Aburahamu wari warahamagawe n'Imana murabizi Imana imuheza amasezerano imugira kwizamugira sekuru w'amahanga aragenda yarafite imyaka 75 aragenda arategereza 85 yabaye no ngo umugore ariko Aburahamu warumvise neza ubwo bari bagiye bategereza kwa gutegereza nicyo bahishaka kubereka yego bategereje imyaka 10 imyaka 15 20 sarangobwe no monsieur ibintu bya warumvise neza tugize imyaka ingahe dutegereje genda ndabona byasezeranye Imana yaguhaye singeri izanyuramo rizanyura mu mujakazi wacu wa gati Aburahamu ati okay arabikora abona arabyaye ngira ngo baravuze bati twari twaratize ahubwo ya bukeye isaha y'Imana ngo igere isaha y'Imana hari igihe tuza dushakira inzira muri rakurusi mu nzira ngufi aho kutubera igisubizo ikatubera ikibazo yego Sara yibwiraga yuko namara kubona umwana kuri agare ikibazo cyuwe kizaba gikemutse ahubwo kiri kuba inshuro zibiri agari ngo aramusuzugura amukuba nizeho Sara ngo aravuga ataye wewe nari mfite ikibazo nari nsangamo hiyongereho no gusuzugurwa n'umujakazi nirukana iri shyano kurira hano irukana kandi ari wagira abayaza ni wari warabwiye umugabo ngo nashakira aho ngaho kubera kunanirwa gutegereza igihe cy'Imana cyarageze Imana iraza irababwira ngo mwitegure umwana agiye kuza wa mwana arababwira aje Aburahamu ati oya kera turamufite Imana ati kwa uwo ni uwanyu mbona ababwiye ni ugiye kuza agiye kuza amena agiye kuza ngo mugenge kiki ngo Sara azaba akikiye Sara ngo arabumva ari mu ihemba ngo araseka kandi icyo gitwenge yasetse nticyari cyo kunezerwa cyari cyo kubasuzugura mbega abagabo batazi ibyo bahaye bavuga bazi uwundiwe bazi imyaka yanje njewe naya yanje Sara ngo nzabyara nzakikira mbega yaba ari bazi ibyo ari byo umareka aramubwira ati Sara we ko wasetse ngo niki kidashobokera uwiteka haleluya niki kidashobokera uwiteka wowe kurareba imyaka yawe 90 imbere y'Imana yaba 90 yaba 100 icyo yagamije iragikora ya myaka yarashitse isezerano ry'Imana isaha y'Imana igeze Sara w'imyaka 90 aratwita haleluya aratwita arabyara ngo amare kubyara ngo arongera araseka igitwenge cya kabiri gitandukanye n'icya cya mbere icyambere cyari cyo gukekeranya igitwenge cya kabiri cyari igitwenge cy'ibyishimo ngo aravuga ngo Imana irasekeje hari umukomantateri umwe wavuze ngo Sara yaravuze ngo Imana irakirigise Imana irasekeje kandi n'abazabyumva bose bazaseka Imana ikorera ku mwanya wayo Mika aravuga ngo nzategereza ngo kandi nshonzi Imana yanjye Imana yanjye izanyumvira impe agakiza nta dute mfite nta gukekeranya mfite Imana nizeye
ngaba bagabo bahanze imana maso imyaka y'abamyishi abantu bakora ibibi zategereza uwiteka haleluya zategereza uwiteka izanyumvira icyo ngifiteho garanti ijana ku ijana kandi izampico nayisabye kuko nayihanze amaso haleluya abagabo bahanze imana maso n'abagabo bateye ubwoba n'abagabo bateye ubwoba byaribukize umugabo witwa Mose bageze ku nyanja itukura yego imana igihamagaye Mose imusanze mu rwuri Mose yarakekeranije cyane avuga ati yewe naya yanjye njewe ngo ndi muntu ki niko yabwiye Imana ndi muntu ki njewe mu nje guhagarara imbere ya Farawo ariko Imana iramwiyereka Imana iramwohereza kandi iramubwira ngo icyo nguhaye ni inkoni ariko ibintu by'Imana nk'uko byaramye biza bisa nk'aho ari amablaki kubwira umusaza w'imyaka 80 ngo naje guhangana na Farawo icyo gihe Farawo igihugu cya Egypte muri Egiputa icyo cyari kimeze nka Amerika ya none yari puissance ku isi hose noneho ukagenda ngo ugiye guhangana na Biden na perezida wa Amerika Imana ngo iguhe ikodi ngo niyo ugiye guhanganishamo n'uwo perezida ntiwumva ko ari ibintu bisa na blake ni ka blake inkoni ije guhagarara imbere ya Farawo ariko Mose amaze kumenya ko ari Imana yamuhamagaye aragenda yizera Imana aragenda imyaka yiwe ntacyo yari mubwiye inkoni ntacyo yarayizeye Imana ahanga Imana maso ushaka kubereka cyane ni igihe bari bageze ku nyanja itukura Imana iragenda ikora bitangaza murabizi birya bitangaza byose yakoze muri Egiputa Farawo arinangira ariko finalement aza kubarekura baragenda ngo Imana ntiyabacisha mu nzira ngufi ibacisha mu nzira ndende y'ubutayu hari igihe Imana izishaka kutunyuza mu butayu atari uko ishaka kuduhana atari uko itwanze ariko kugira ngo itwereke itwigishe ubutayu butubere ishuri tuzavemo dufite diplome yo kumenya Imana muri ubwo butayu niho baboneye Imana kwizikora imbaraga z'Imana amena baragenda Imana ibanyuza mu nzira y'ubutayu baragenda iyo bagashikaga bakeka yuko abo bantu bose hamwe abakuru n'abatoya ngo bari abantu benshi cyane hafi demiyo bari abantu benshi n'amatungo n'ibiki barashoreye baragiye bageze ahantu basanga mu nzira yabo hari inyanja muri iyo nyanja kuri iyo nyanja bahageze basanga nta kiraro kihaba basanga nta bato Imana yateguye yo kubambutsa ariko ngo naho niwe ziriri ibi ni ibikisero no mwuka byara ibi hari ahandi mwari mwabibona ngo bahindukire inyuma babona Farawo yabakurikiye n'amafarasi yarakaye umujinya ariko arakora afite umujinya arabaziye nabyo abagabo bazi gutawimfane ngo bahindukira na Mose hari abagabo batunze imfane mu mitima mu kanwa kabo n'imfane gusa zibayo yego imfane buri kintu cyose imfane abagabo bazi guta imfane ngo baravuga bataho ariko wa mugabo we Mose we uri umugome bigeza wadukuye muri Egiputa ngo uje kutwicira mu nyanja uje kutwicira mu butayu si bitwazaga tukubwira wa mugabo we ngo turekere muri Egiputa tubakorere nibura aho turi mu kurya tuzapfireyo nta kibazo ko turarya ko turanywa none uradushoreye n'abana bacu n'abagore bacu n'amatungo yacu ugiye dore Farawo araje ngahuka soyavuki umugabo utumva umugabo utagira ubwenge umugabo utumva ngaho gavuga subira ugafungure kumve kandi ayo magambo yari amagambo yo gucitege
kumva yo pardon pardon antuka mubabarire ndaje sirarimbi oyayi Mosese Mose yari yarahanze imana ma haleluya haleluya ngo ahindukire nawe abona farao yaje kwariyukanka n'ingabo ziwe n'amafarasi kandi yarazi farao n'imbaraga ziwe imbere yiwe iyo nyanja Mose nawe yari kwayibona imbere yiwe yarayiruzi Mose ndiyari impumyi yarabona agaco kimwe n'abandi ngo hirya no hino iburyo ni umuso ngo yari imisozi miremire batashoboraga kwirukanga ngo bazamuke ariko kubera ko yari yarahanze imana maso haleluya abagabo bahanze imana maso bazabasa n'ibyihebe ariko si ibyihebe bazi uwo bizeye uwo ari we ngo arababwira ngo ayiwe vandawe ngo arababwira ngo ese ko mwanyagaye cyane ko mwahemo byageze gute ni ibiki ngo arababwira ngo mwicecekere ngo mwitinya mwihagararire gusa murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire haleluya uyu munsi kuko abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi Uwiteka ari bubarwanirire namwe mwicecekere gusa mureke musakuza nimusakuza ntimubona ayi haleluya mureke urusaku mureke mugiye kubona gutabarwa ku Uwiteka mugiye kubona uko Imana izitabara mugiye kubona uko ingabo za farao ziba zirohamba mugiye umunyine uyu munsi apana ejo apana hirya y'ejo apana mu cumweru kiza uyu munsi mugiye kubibona mugiye kubaza Mose ese Mose we ko mbona wowe ufite morale ko mbona wowe wakomeye kandi farao adahagaze kandi nyanja itarahita tabato ihari ayo magambo ashingiye kuki ayo magambo kuri yavugushingiye wa mugabo wa musaza we wacanganyikiwe byagutanze cyangwa duhaye ubundi biheba Mose yari kukubwira ati uwantumye ndamwizeye amaso yanje ko arareba odela ko arareba hejuru ya farao amaso yanjye ntagarukira kuri farao ko ndamubona inyanja ko ndayibona ariko nkabona n'ibindi bisumba ko ndabona ukuboko k'Uwiteka kugiye kudutabara haleluya mwicecekere mutuze gusa mutuze mucecekere murebe ukuntu imana izitabara ubwoko bwayo muzi uko byageze imana iramubwira ngo rambura ikiganza cyawe iyo nkoni yawe irambure hejuru y'amazi amazi yamayumva wari uzi ko iyo twebwe tubwira amazi ntaza yumva ariko iyo imana yabwiye aza yumva wari uzi ko twebwe twubwira umuyaga ntutwumve ariko imana twizeye iyivuze umuyaga uza wamumera amatwi ukumva ukubaha inyanja yama imenya ko ibintu byahindutse amazi yamacikamo amwe yo haruguru yamahagarara ayo hepfo arahagarara inzira irafunguka haleluya inzira irafunguka kandi kubera ko hari havuye amazi ngo hari urwondo naturelma hari urwondo ngo imana yohereza umuyaga wamba wumutsa inzira kugira ngo ubwoko bw'imana bwambuke ahumutse haleluya be kugenda bahuta umusayo bambuke ahumutse ubwoko bw'imana barambuka ayiwe barambuka ngo bagere hakurya miriyamu aravuga ngo yebe bene ibi ngibi noneho ere ntitwobiceceka oya duceceka byinshi ibi oya mureke turirimbira Uwiteka haleluya mureke turirimbira imana ikoze ibi ingabo za farao nazo ziraza ngo ziganiga ubwoko bw'imana abantu benshi baza bicwa no kwigana ubwoko bw'imana yego bakagira ngo aho ubwoko bw'imana bugeze nabo natwe turahanyura
farawarazo nikiburikishi n'amafarasi n'ingabo ziwe imana ibwira Mose ngo rambura ukuboko arakurambura amazi akora akazi amazi akora akazi arabajyana bose baragenda bose ibyabo birangirira aho ngaho abagabo bahanze imana amaso baza babona ibitaboneka yego bagasingira ibidafatika n'amaboko y'abana b'abantu bakabisingira cyagiye abasore batatu bagiye kubata mu muriro ngo umwami yarabacunaguje arabasuzugura arabaterorize arababwira ngo ariko basha nindihe mana muzi ishobora kubakiza amaboko yanjye ikabakiza n'uyu muriro iyo mana niyihe nimuyibwire baramubwira ngo mwami we nta mpamvu yo kuja impaka nawe nta mpamvu yo kudiswite nawe abasore bari barahanze imana amaso umva ukuntu babwiye umwami baramubwira ngo mwami we icyo tuzi icyo tuzi haleluya icyo tuzi imana dukorera lalikora basi imana dukorera ifite imbaraga zo kudukiza ayo maboko yawe wiratana ifite imbaraga zo kudukiza uriya muriro mwadutaniye iriya tanuru y'umuriro imana dufite imana tukwizeye imana dusenga dukorera ubwo bushobozi tuyibuzeho neza sandute abasore bamenye imana bahanze imana amaso barabafata n'umujinya mwinshi bababoshe barabajugunya mu muriro bazi ko birangiye n'agasuzuguro kenshi abanyamahanga baje kudusuzugura mu gihugu cyacu reka bakome kwanza bakome ninde wakomeshe uw'imana igihagazeho ninde babasuka mu muriro bazi ngo uwo munsi imana yamibwira umuriro ngo wa muriro we ndabizi ko nakuremeye gutwika uyu munsi uje muri konje fata konje amena uyu munsi cyagutwika stop abakozi b'imana baramanuka abashofore baramanuka ikintu kimwe ngo uwo muriro wakoze gusa ngo watwitse imigozi yari ibabushe yego abasore barabuhoka basanga marayika w'uwiteka yababanjirijeyo haleluya yababanjirijeyo bararaba bahaye ni poromene gusa bari muri poromenade de sante bari muri visite bari muri turisime hariya hasi ko ya ngo bute mu gitondo ngo umwami ngo ajye kureba ko byabapfanye ko byabarangiranye abona noneho bungutse babatayeyo ari batatu babaye bane babatayeyo baboshe babohowe kandi uwo kane ngo arasa n'umwana w'imana haleluya imana ishimwe dufite imana izidusanga no mu muriro waka ikadukirizayo abahanze imana amaso dufite imana itazi itererana bayo ubwoko bw'imana mureke duhange imana amaso sinzi ibyo urimo unyura mu bo hari numviriza uyu mugoroba iki gitondo ni farawo wari kwiruka inyuma mu ijoro hari imana ni inyanja iguhagaze imbere ngo buze aho unyura mu ijoro hari imana ni umuriro bagushaniye kugira ngo utwike ukumareho mu ijoro hari imana ibanga ni rimwe gusa sekere ni rimwe gusa uyihange amaso haba mu mwijima ngo niyo nakwicara mu mwijima ngo uwiteka azamurikira yego uwiteka azamurikira ibyo hanyuramo byose mu ijoro hari imana uyihange amaso Yesu abwira abigishwa biwe ngo muri iyi si muzahura n'ibibazo byinshi muzahura n'ingorane nyinshi ariko ntimugakuka umutima naranesheje twizeye umwami wanesheje abamuhanze amaso ntibazakorwa n'isoni
kibaza kukorwa n'isoni. Imana ibagirire neza bwoko bw'Imana. Imana itwigishe kwihanga amaso, haba mu nyanja, haba mu muriro, mu mvura, mu muyaga, mu ijuru hari Imana ikabara bayo. Imana igutabare muri ibyo uhayuramo. Wihange amaso. Kubwa Kristo Yesu.